ndagusuhuje udahwema gukurikirana izi breaking news. Waba waramaze gukora subscribe, waba utarayikora ndakwifuriza kuyikora kugira ngo ujye ukunda kubona ibiganiro ngibi ngibi byiza kandi byizewe. Ahangaha rero ngiye kukugezaho amakuru muri detail, ikintu cyose cyabereye muri isho ya Trust Award cyangwa se ibihembo nyine bya Afrika, harimo umuhanzi bita Diamond ndetse na Davido ndetse na Bruce Melody ndetse na Zuchu ndetse n'uwo bita Chris Easy umwami w'abakobwa ndetse n'uwo bita Bwiza na rwose ya SSKMO. Biravugwa ko rwose ahanga uyu mukobwa bita Zuchu ashobora kuba yibwe baga kigeri Kigali. Ayo ndaza kugucira muri make nyine uko byagenze. Umuhanzi bita Diamond nawe yaje mu ndege rwose, ndetse no bita Davido nawe rwose yaje mu ndege rwose ayiparika I Kigali, ndetse bombi rwose n'abanzi be bamaze kugera ku rwego ruri hejuru rwose ruhambaye. Gusa rwose ahangaha ubwo tujye guhera ku muhanzi bita Zuchu. Zuchu akigera I Kigali yaraye muri hoteli inyenyeri eshanu, ariko avugwa ko ashobora kuba yaribwe bage. Bage ishobora kuba yaribwe rwose akigera I Kigali, uraje ubibone mu nyandiko yanditse avuga ati, yanditse avuga ati, njyewe nageze I Kigali, nkimara kugera I Kigali nibwe bage yaririmo buri kimwe cyose, kila kitu yari bukoreshe mu muziki, ariko nta kibaye nta n'igihindutse, njye shondaza kuyitwika, turaza kubyina nta kibazo, nubwo nibwe bage. Umuhanzi bita Diamond, umuhanzi bita rwose Diamond ya performance indirimbo nziza cyane bita Bola ni Enjoy ndetse na Boda Boda, yayikoranye n'umuhanzi bita The Ben umaze gufata hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo. Ngibyo rero ibintu Zuchu yanditse ati, niko Rwanda nimepoteza bage lenye kila kitu show yangu ya leho. Ati yibwe ibage yari irimo buri kimwe akigera I Kigali yari bukoreshe muri show, gusa nyine ngo ntago bimubuza gutwika rwose arahatwika ngo bamwitege. Umuhanzi rero bita Diamond rwose ya perfume indirimbo nziza cyane atwika Kigali muramuzi, n'umustari ba General Benda bose n'abafana be bishyizeho n'amatatuwaje. Diamond rero ibintu yakoze rwose biravugwa ko bitazigera byibagiranwa, kwiretse umuntu utari umunyarwanda rwose ngo nushobora kwibagirwa ibintu Diamond yakoreye I Kigali. Gusa nanone umuhanzi bita Davido nawe rwose yakoze amateka akomeye cyane I Kigali, ubwo rwose show yabaga yakoze ibintu ngo bihambaye cyane, ya performance rwose ngashimisha ikintu bituma umufana waruraho ngaho. Umuntu bita Crisis namwe muramuzi, inana rwose ageze kure, umuhanzi uri kuzamuka neza cyane, kora afite management nziza ariyo Junior Giti rwose aramumanaginga neza cyane, atuma akora indirimbo nziza kandi bifashishijemo n'ubugogi bakunda gukora mu ndirimbo, bigatuma gucyo indirimbo zikundwa cyane. Ndetse rwose umuhanzi bita Chris Easy yakubise indirimbo biti nana abana barasara, basaze rwose bararirimba biva inyuma rwose, ibintu bigenda neza. Gusa nanone ikintu cyabaye gitangaje muri ino show nubwo yari imibyamamare bigiye bitandukanye, nago bikuye ko rwose Bruce Melody itahira iwacu rwose show byarangiye nayegukanye, nta mikino uriya muhanzi afite. Yaje muri music afite icyo akeneye. Bruce Melody rwose yaririmbye indirimbo afitanye n'umuhanzi bita Shaggy ariyo bita Funga Macho, yahise yimurika rwose, ntabwo yariragira kuri YouTube channel, ariko umuhanzi Bruce Melody yahise performing, abantu bari kwibaza eske iyi ndirimbo yaheze hehe, byagenze gute. Gusa Bruce Melody yaciye impaka rwose indirimbo ahita yishyira hanze ari kumwe na Shaggy, yayiririmbye Kigali barasara, baravuga ngo niwe wacu noneho, ubwo abandi ni ukutubeshyira rwose. Bruce Melody ya performance neza cyane, bagiye gutanga ibihembo, abantu benshi bari bazi ko Diamond rwose ari utwara igihembo cya se The Ben cyangwa se nani Noze Davido, ariko byabaye imfabusa, umuhanzi itaye wacu rwose byarangiye rwose igihembo ari gukegukanye itaye wacu bros. Ewan abantu rwose byabatunguye, ati hashobora kuba habaye mama ruswa ibiki n'ibiki,
baravuze ngo na mwamutanga ikamba gihomeka nibyo Bruce Melody abakoreye ari mu gihugu cye ibyo ngibyo nago bayumuza naho rwose yaragafashe niwe muhanzi wibuke ko ari we muhanzi wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda umaze gufata intera hirya no hino rugukorana n'amakorabo nyine n'abandi bahanzi bakomeye hirya no hino umuhanzi nka Shagi rwose muramuzi afite indirimbo za danje zagiye zitwika hirya no hino ahubwo afite n'indirimbo rwose ifite miliyoni 600,000 ndumva birakazi rwose manzi rero itaye iwacu ibintu yakoze nyine yatwitse rwose aho ngaho buriya biravugwa ko nyine ubwo buri gihembo bwo cyamaze gutaha mu Rwanda nyine ubwo nabandi nabo bagiye bahiriza ibembo bigiye bitandukanye gusa rwose icyabukuru rwose itaye iwacu yakegukanye ari we Bruce Melody mwakoze cyane yo gukurikirana izi breaking news nkwibutsa gukora subscribe kandi utarayikora kugira ngo tujye tubana no mu bindi biganiro hirya no hino bitubaho.